aho tuboneye igihembo rero tugiye kwagura ibikorwa. Noneho twakoreshaga kamera imwe bitugoye nkajya gufata amashusho urumva nkajya ku editinga bingoye nkanakina urumva ko nakazi kangoye kandi urebye muri rusange kagoranye kugakora. Tugiye kongera abakozi, ndashimira First Lady kuba nyine barazanye iyi gahunda ya Accelerator kugira ngo nyine twiteze imbere. Turasuje abakunzi ba Inyarwanda TV. Uyu munsi rero twishimiye kwakira Hafashimana Oreste afatanyije na mugenzi we Emmanuel bashinze ikigo bise Menya Life Rwanda Limited. Ni bamwe mu batsindiye ibihembo muri Imbuto Foundation. Oreste, tuguhaye ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane turishimiye kubana namwe uyu munsi. Kunyarwanda. Yabana ndashima. Ibintu ni kuru cyane. Natwe namahoro. Muri bamwe mu bantu batsindiye amafaranga muri Imbuto Foundation. Reka tubundi tubanze dusubize gati nyuma. Menya Life Rwanda Limited ni bantu ki tekerezo cyo gushinga iki kigo byaje gute? Menya Life Rwanda ni umuryango uyorwa n'urubyiruko, gizwe n'urubyiruko cyane. Dutanga message ubundi ikintu dukora cy'ingenzi dukina film, ariko izo filime zikaba zerekeranye n'ubuzima, ku buzima bw'imyororokere, abana n'ubumuga se, cancer, gender based violence, ibintu nk'ibyo. Ariko ubu ngubu mainly turi gukina ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Niyo filime dufite ubu ngubu iri kubica bigacika hanze. Byaje gute muri abasore muhuje imbaraga ariko mashaka kuganira kujyanye n'ubuzima bw'imyororokere? Byaje gute? Byaje mu kwezi kwa munane ejo bundi muri 2020 niho nyine twatangiye gukina, ariko nyine twari twarabitekerejeho kare. Urumva njyewe Oreste nkina nitwa Orezi cyangwa Orezi Pro nka production. Muri filime nshinzwemo ibintu bya production nkanakina, ndi n'umwagiteri. Ukuntu byaje rero ngiye nakundaga ibintu bya videography, photography, ibintu nk'ibyo. Nkivuka nyine narabikundaga, muri kariyeri yo kwiga yanjye narabikundaga. Ariko ejo bundi uriya mudidi cyangwa ukina witwa mudidi yitwa Emmanuel Habiyambere. Muri 2011 hari programme y'Imbuto Foundation yitwa Peer Education. Bani mu Kinyarwanda bivuga ngo abakongurambaga burungano. Peer Education, Peer Educators. Ubwo ngo we iyo programme gitangira yatangiranye nayo. Ubwo ngo bavuga ati se ntigute umuntu yajya kwigisha umuntu ufite imyaka 17 akigishwa n'ufite imyaka 30. Ati reka creating iyo programme noneho bajye bigishanya ku buryo umuntu afata ubumenyi ariko bari mu rungano rumwe. Nuko byatangiye Emmanuel aratangira akora n'Imbuto Foundation birakora. Ejo bundi turaganira turahura ati se ko ukora ibintu bya videography uri interested cyane muri ibyo bintu, nta kuntu twahoza imbaraga tugakora ikintu nka filme yigisha kuri ubwo buzima bw'imyororokere nkuko nabitangiye mu Imbuto Foundation. Ntabwo twe tuzi Accelerator, ntabwo twe tuyizi. Murahuje muhuza imbaraga ati ni gute tutakorana? So turavuga duti kamera irahari, nsanzwe nyikoresha, ubumenyi arawufite, arandika script azi kubyandika neza. Ikiyongeyeho twe turi muri kariyeri medicale, ntago turajya gushakisha ibintu byo ngo tujye kubaza abaganga ngo se ngo imitezi ngo biki n'ibiki wayirinda ute. Twari tubizi, tutangira gutyo, ni igitekerezo cyavuye. Muhurije hamwe noneho mutangije filime. Ni filime mwumvaga kuko mugiye gukora muyitezeho iki? Mwari muje kongera iki kuzindi gahunda zasanzwe wenda za leta mujyanye no gukangurira abantu ku buzima bw'imyororokere? Twararebye dusanga abantu abaganga muri kariyeri medicale hirwa mu bitaro nta indi contribution nubwo bayikora, ariko ntago ijyanye na movie industry. Ariko turavuga duti
dushoboye gukina, nshoboye production, ashoboye kwandika movie, twagira ibitekerezo, ni gute twatanga isomo cyangwa message ku buzima bw'imyororokere n'abanyarwanda bakabiboneraho. So turakina nuko guhuza imbaraga duhita dukora iyo filime. Episode ya mbere irasohoka, ya kabiri ubu tugeze kuri episode ya 18 niyo iri hanze ejo bundi niho yasohotse. Filime murayisohoye igeze hanze. Ibitekerezo by'abantu mwagiye mwakira byabwiye ko filime yari ikenewe ku isoko cyangwa se muje byavuga iki ibitekerezo mwakiriye? Ndabyibuka bwa mbere dukina episode ya mbere twayikinye dusohora version itari final nyine kwa nyine kutabimenyera nyine twasohoye version itari final, ariko nko muri episode ya kabiri cyangwa ya gatatu nakinnye ndi gutanga message jeyo y'imitezi, nakinnye narwaye umutezi. Abantu bahita banyandikira ati biriya bintu wakoze ntago bibaho, biriya bintu ngo kubabara kubera ko nyine naratakaga nk'aho urwaye umutezi neza urumva, bakavuga ati ibyo bintu murimo nta kigenda, cyakoze bakavuga ati message yo yatambutse, ibintu ni byiza, keep it up. Ariko nyine ugasanga wowe ntago babyumva, abandi kwa nayo ntago babyumva neza. Ariko nyuma bagiye kuva babyakira akavuga bati ewana keep it up kabisa, ibintu mukora ni sawa. Hanyuma se Orest, gukina ku buzima bw'imyororokere akenshi usanga n'ababyeyi kubivuga ari ikibazo, ari ikintu bahisha, akumva nyine si kirashaka kugarukaho cyane. Gusa ndabwira umwana wanjye ko umutezi umera gutya, ndabwira umwana wanjye yuko kagomba kwirinda ukuntu ku mibonano mpuzabitsina. Mwebwe iki kintu cyo gutinyuka mukavuga uti noneho tugiye kubwira rubanda, tugiye kujya imbere ya kamera twigisha abantu ubuzima bw'imyororokere. Wenda wambwiye ko muri kariyeri y'ubuganga ntasonikiwe n'iki kumva mutinyutse kuvuga ibyo bintu mu mazina? So nicyo natangiye nkubwira, twebwe wenda nko kwa muganga wakiriye umuntu ntabwo ugira isoni yo kumva ikibazo cye. Ashobora kuba ati ngiye nakoze imibonano mpuzabitsina ndababara, ugafata history ukavuga ati se yabaye gute, byagenze bite, si ababara wenda bigenze bite, ntabwo ugira ipfuno ryo kubimubaza. Urumva, ni mu rwego rero tuhakira ipfuno ryo gutanga message kuvuga ngo ukwiye gukoresha agakingirizo. Ntabwo twe dufite ubwo bwo gutanga iyo message, kuko nyine ni ibintu tubamo tubihoramo. Niyo inspiration dufite cyane, nawe mwihariko dufite. Yego. Amarushanwa y'Imbuto Foundation araje, ariko muhiga musanzwe mukora wenda mufite ikibazo cy'ubushobozi muvuga uti nto dukeneye kongera nyine ko nimba episode wenda imwe twakoraga mu cyumweru wenda tuzazigira ebyiri mwitabira amarushanwa y'Imbuto Foundation. Byaje gute? Numvaga koko aya madolari 10,000 muzakozaho imitwe y'intoki? Ikintu kibazo abantu bakunze kutoza muri iyi minsi, abatese ko mwatangiye ibintu bimeze gutya tutazi ibyari byo muri gukina ku buzima bw'imyororokere, mukaba muzanyemo abana n'ubumuga, mukaba muzanyemo iki, mwe mufitiye intego nyamukuru. Twe twatangiye tuvuga duti reka dutange message birangire, twebwe kujya batubona mu bitaro gusa dukora ibintu byo kuvura gusa, ariko nuva mu bitaro utange na message. So twarabikoze, episode ya mbere yasohoka, tugera ku ya gatandatu ya karindwi gutyo tubona ko ya AX iraje. Mbira mugenzi wanjye Raye Emmanuel Mudidi ati se nta kuntu twashyiramo iyi filime yacu tukayinoza neza, tukareba niba twabona inkunga noneho twabasha kunoza neza ibintu byacu. So turavuga tutireka twapurayinge dukora umushinga wacu neza tuwunoze, turebe ko ibintu bizacamo neza. Tuba dushyizemo call of duhita dushyiramo projet yacu. So muri 40 baba bari benshi cyane, habanje kwitabira abantu 390. Ntabwo mwari mufite 390 ushobora kutaharenga? Ntabwo nigeze menya umubare wenda yitabiriye cyane. Twe twifitiye wenda koko twe dufite ibikorwa, twaba dufite ibikorwa, ni gute tutahatana n'abandi wenda nabo bagitangira ibintu nk'ibyo? Ntabwo twari dufite. 390 baratangaje ko bitabiriye, noneho bahisemo 40 bavuyemo 10 havuyemo n'abatsinda. Mu rugendo musobanura gute? Okay, tucyumva ngo twageze muri 40 ba mbere, twese tuvuga duti bya bintu birashoboka.
turagenda turategura neza 40 tujya go pitchinga 40 havamo 10 tubona tujemo n'ubundi baravuga ati turajya muri boot camp batwigishe uburyo twanoza neza umushinga wacu n'iki nabyo turabyiga neza turabikurikiza nabyo tuba tuje muri bane ba mbere. Muratsinze amadolari 10,000 mwegukanye amafaranga mugiye kwifashisha gute nko mu gukora wa mushinga wanyu kuko umushinga wanyu uvuga yuko muzakoresha YouTube n'izindi mbuga nkoranyambaga mu gufasha urubyiruko kubona amakuru y'ukuri yerekeranye n'ubuzima bw'imyororokere. Ibi bintu muzabikora gute? Nkuko twatangiye iyi AX Retitaraza mu kwa 9 2020 aho tuboneye igihembo rero tugiye kwagura ibikorwa none twakoreshaga kamera imwe bitugoye nkajya gufata amashusho urumva nkajya ku editinga bingoye nkanakina urumva ko nakazi kangoye kandi urebye muri rusange kagoranye kugakora. Tugiye kongera abakozi tugiye kongera ibikorwa niba twakoreshaga kamera imwe wenda dukoreshe 3 niba twakinaga turi bake twongere umubare niba wenda twazanaga ari ikintu wenda ntakubwiye muri filime yacu ntago dukinaho turi abaganga gusa cyangwa ari abantu muri health care sector hazamo tuzuramo n'abastar kugira ngo nyine na rwa rubyiruko entertaining ariko rugere n'ikintu rwiga rufate message ariko urihawe n'umuntu nyine basanzwe wazi ko wenda azwi mu bindi bintu bitandukanye byo gushimisha abantu. Ubwo rero nabo tubigiye kubongera kugira ngo nyine na filime yacu igihe ndikundwa cyane kurushaho. Iyo urebye gukoresha imbuga nkoranyambaga za internet hari urubyiruko ruriyo za Musanze n'ahandi hantu wenda atarabasha kugera kuri internet kandi umushinga wanyu ugamije kumwigisha n'ubuzima bw'imyororokere. Uyu muntu urubyiruko muntu uri hara mu cyaro utabasha kugerwaho n'iyo internet ateganyije nawe uko muzamugezaho ubwo butumwa. Icyo kintu twagitekerejeho kuko hari ubusanzwe basanzwe babireba barasanzwe bareba za pasaba barazireba n'umuhinzi uvuye guhinga rimwe akavateka nguri igiceri internet y'ijana ariko ndebe ibintu ukuntu bimeze. Twabitekerejeho kuko target yacu ya mbere ni youth n'urubyiruko n'abanyeshuri kugira ngo nyine bige ubuzima bw'imyororokere bamenye uko bimeze. Twagitekerejeho dusanga nubwo iki gihe internet yateye imbere ariko hari nk'ibigo by'amashuri bitaragiraho internet. Dutekereza ku kintu cy'amasede na sede turazifite ntago tuzajya tuzihatira abantu kuzifata ariko mu gihe bataragira internet ariko baba bafite za TV ku buryo bashyiramo compact disc akaba yareba produit yacu. No kuvuga ngo ubwo niba mwumva neza muri filime muzajya mukora hazajya abaho no gutunganya CD ku buryo cyo wayishaka ashobora kwijana akayira ariko target yacu ya mbere niyo kugira ngo baze bose bagere kuri social media kuko niyo se turi kuganamo. Niba tumuhaye wenda episode 5 akavuga ati se episode 5 nubundi mu mpaye ko biri busohoke kuri YouTube wajya kubireba wabireba kuri YouTube uwo muntu abonye CD aravuga ati n'ubundi ntago nzongera kwishyura cyangwa reka njye kubireba kuri YouTube n'ubundi birasohoka tuwe tumubonye kuri YouTube nawe abaye umukiriya wacu. Ku buzima bw'imyororokere muzigisha komitezi gukoresha agakingirizo nyine iyo mubara muri gahunda mufite ko muzakora kuri buri ngingo yose y'ubuzima. Muri iyi projet dufite muri menya wirinde nka filime dufite nkuko nyine yatsinze kubera ko ifite ubutumwa bwigisha ku buzima bw'imyororokere dukonsideringa youth with disabilities tuzakomeza uwo mujyo tuvuge duti niba wenda muri episode ya 20 twagaragajemo wenda se niba ukoresha agakingirizo iyo episode itanga message yo gukoresha agakingirizo iyo ntuzirarangiye iyo episode irarangiye episode zakurikiraho wenda ya 21 wenda hazazamo wenda family planning kuboneza urubyaro byose biri mu buzima bw'imyororokere ku buryo agace kamwe kazaba kari connected n'akandi ariko gatanga message zitandukanye.
niko filime yacu imeze muri iyo projet yacu muri mwe mu projet dufite muri ya mwagiye kujya guhatana mu Mbuto Foundation mwebwe n'undi mwari musanzwe mukora ibikorwa byanyu biri hano hanze yego mubona ibyo byafashije gutsinda biri muri kimwe mu byadufashije gutsinda kuko ndabyibuka muri boot camp batwigishaga uburyo bwa business plan na financial projection. Turashimira cyane Dot Rwanda niyo dufashaga muri training. Nuvuga ngo twebwe twapangaga ibintu already dufite nubwo bitari binoze neza uvuga ngo business turayifite ariko ntabwo turayiha umurongo neza ngo babone ko ari ibintu bishobora kuzabyara bizatanga impact kuri community ariko nanone bitwinjiriza nyine nk'urubyiruko kugira ngo natwe twiteze imbere. Ibyo mu byadufashije kuba twe dufite dusanzwe dufite umushinga hanze. Umushinga bye byose kugira ngo atana amarushanwa hari umushinga bagusaba yuko ugaragaza inyungu yawe. Inyungu y'umushinga uri he ndimo numva arokuza nkajya kuri YouTube ngareba nyine iyo filime mwakinye ngareba ku ngingo naka mwateguye ariko se mwebwe muzungukira kuki bagaragaje yuko muzunguka gute cyangwa ngo none mwatangiye kunguka twagaragaje ko tuzunguka ariko twagaragaje ko twatangiye no kunguka mu episode yabanje akuntu twajya nko gukinira nk'ahantu wenda muri restaurant cyangwa ahantu runaka bakabibona umuntu akavuga ati se nta kuntu mwafata iki cyapa cya restaurant yanjye cyangwa mugafata amashusho muri restaurant yanjye akazamo wenda nkabaha nk'ibihumbi 30 mukishyura wenda abakinnyi cyangwa iki amazi mwafashe muri kuri scene umva niyo ni income yazaga ntabwo ari umwe watubwiye si babiri ni benshi babidusabye. Ikindi YouTube nkuko mubizi mwese ntabwo twajya ku ruhande irishyura. Niyo mpamvu dushyira ibintu byacu kuri YouTube birimo inyigisho kugira ngo nyine dutange izo nyigisho ariko natwe hari ikintu kidufasha kugira ngo dukomeze dukore. Uyu mushinga wanyu murabona hari icyo uzafasha mu kugabanya ikibazo cy'inda ziterwa abangavu? Cyane kuko ejo ndi mugenzi wanjye Mudidi wa Emmanuel niwe yararimo ambwira ati ngewe episode umuntu kwa nyine episode isohoka tuvuye nde episode ya 17 irasohotse ndagenda mfite wenda group mfite bagenzi banjye misenyi sharing hari abantu nyine yasharingaga baramuburuka kubera ko nyine abaha message byamenya wirinda urumva ubwo yaramubwiye ati mugenzi we yaramuhamagaye avuga ati se mugenzi wanjye ko afite ikibazo yakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye kandi ariko afite ubwoba ko yasamye mbigenze umugenzi we aho uhamagara uwo type Mudidi aravuga ati se mbigenze amubwira uburyo amubaza ati se amasaha 72 yari yasha asanga cyangwa nk'amasaha 8 gutyo ahita amugira inama arabwira ati rero yafata biriya binini bituma nyine umuntu adasama mugiye ku buzima mpuzabitsina birarangira gahunda irarangira ariko uwo muntu wamugishije inama Mudidi rero musharinze ntuza episode iri mu kuntu ibyo ngibyo wabyirinda iyo message urumva yaza kuba yarayikurikiye neza yari kuza kubonamo nyine ubu ntuza information akeneye icyo kibazo ntikibe. Ibyo rero biri muri bimwe bitugaragariza ko ntuza filime dukina igenda idutanga impact muri community. Hanyuma se tukira aho ngaho muzahangana gute nabo bantu kumva ko agiye gufata umwanya wenda kureba iyo filime ivuga ku buzima bw'imyororokere hari kumwe n'abana be mu rugo ati se ibintu ni imbere y'abana bandeba iyi myumvire muraza guhangana nayo gute kugira ngo umuntu wari wese yumve ko ubuzima bw'imyororokere bumureba? Icyo kintu kiri muri imwe mu byadushituye. Leta ihora ikangurira ababyeyi kuganiza nyine abana babo ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere bakagira nyine ipfunwe ryo kubivuga bati se namuganiriza ngo biba bibabaje kubona nyine nk'umuntu wenda urangije nka secondaire cyangwa na kaminuza utazi kubara ukwezi k'umugore birabyita kujya mu mihango ni atazi kubara uburyo nyine ukwezi kwe kumeze ariko twe turabyigisha ntabwo tuvuga rero ngo tuzahangana n'abantu ntabwo turabaha message wa mubyeyi wanga ko gutanga iyo message akavuga ati se abantu ko ari gutanga iyi message imeze gutya kandi ngiye ngira ipfunwe wakaruringa abana banjye bakajya banabireba
biri mu byaduteye courage twavuga duti ibintu birakenewe cyane reka tubikore. Amafaranga mwahawe muyahawe mu gihe u Rwanda n'isi bihanganye na covid ndetse leta irimo irakora ibishoboka byose kugira ngo urubyiruko n'inganda zongere zizahuke muri kino gihe. Aya mafaranga kugeza uno munsi wenda unahoze numva ko mushaka kugura ibikoresho kongera abakozi na amafaranga muteganya ko nibura mu myaka 2 cyangwa 5 iri imbere azaba abagejeje kuki? Okay, urumva apart yo kugura ibikoresho kugira ngo rero tujye tubona na high definition videos ngo azatugirira akamaro. Niba wenda twavuga ngo tugiye kujya dusohora wenda episode imwe buri byumweru bibiri, buri kimwe zagisohoka cyangwa kabiri mu cyumweru bitewe nuko turabipanga. Ariko nanone bizatwongera ko amafaranga ku buryo nyine tuzagura nyine umushinga kuva mu Rwanda kugera ku rwego rwa Afrika ndetse n'isi yose ikaba yamenya iyi movie yacu cyangwa iyi project yacu. Kuko nikiyongeyeho movie yacu igira subtitles ziri mu cyongereza buryo n'umuntu tumva ikinyarwanda ashaka kubisoma nyine akabona akabyumva. Urumva ko dushaka ku upgrading kuzamuka kuri runo rwego bitewe nyine n'iyi nkunga tubonye. Hanyuma se Oreste reka dusoreze kuri iki kintu. Hari gihe kenshi ibigo nk'Imbuto Foundation n'ibindi bitegura amarushanwa ariko wenda ugasanga ari umuntu hari ufite umushinga yatinye aravuga ati se buriya akavuga ati buriya nshobora kugenda wenda ngasanga hari ba nyirabyo hari abo byagendewe bashobora kwegukana ari amafaranga. Umuntu nk'uwo wamubwira iki? Icya mbere nibyo barimo batubwira muri Accelerator muri bootcamp twagize ni ugukora ikintu wumva ufite passion, wumva nyine bikurimo atari kuvuga ngo ugiye gukora ikintu kuko kiri kwinjiza gusa. Bikore bikurimo hanyuma urebe gusobanura ikibazo kiri muri community uvuga ati nzatanga solution ariko nanjye binzanira income nibwo uzatera imbere. Ngo nukwitinyuka nyine ugakora ikintu gishaka impacting community nawe kikurimo kinagwa income. Uyu munsi twakonye kugira ngo TV filime iri hanze n'icyo basaba kugira ngo filime ikomeze itere imbere nyuma yuko mutsindiye amafaranga n'icyo usaba umuntu wari kuri iki kiganiro? Mbere yo gusaba nabanza nashimira ndashimira First Lady kuba nyine barazanye iyi gahunda ya Accelerator kugira ngo nyine twiteze imbere. Ikindi nkashimira nyine abatera nkunga basanzwe badufasha kugira ngo nyine ibikorwa byacu bya buri munsi bigende bitera imbere. Waruvuze uti ikintu nifuza usaba babana filime yacu. Ikintu nsaba bakurikiye filime yacu no kujya badushyigikira. Niba dusohoye episode bakaduha comment ati harabye rimeze nabi ubutaha muzakosore. Ibyo tubikeneye cyane. Ikindi ni ukora share na subscribe kuko nyine tuba tubikeneye kugira ngo nyine bashe ko ujye ubasha kubona nyine video uko isohotse. Episode ya 18 niyo iri hanze ubu ngubu wadufasha ukayireba muri description bigiye kuzamo mu kanya ndakeka. Oreste reka tugushimire rero tubwiye n'abantu gukomeza kora filimi menya wirinde ni filimi ivuga ku buzima bw'imyororokere ariko ni nawo mushinga watsinze muri Imbuto Foundation ujyanye no gufasha urubyiruko n'abandi hifashishijwe imbuga nkoranyambaga kubona amakuru ajyanye n'imyororokere y'ubuzima. Reka tushimire na Imbuto Foundation yazanye no projet ikagira abihuriza hamwe bagatsinda ikabafasha kubona amafaranga bazifasha mu mishinga yabo. Oreste wakoze cyane. Nakoze cyane Nyarwanda ndetse n'aba Janvier. Sawa.